Ngiye kubagezaho indirimbo nshya zisohotse mu minsi mikeya cyangwa se mu gihe gitoya. Ikaze, ndi umugaragu w'ibyegeranyo n'amakuru Pero TV Happy. Ngiye kubagezaho amakuru arambuye akenewe cyane, ngiye kubagezaho bimwe mu byo abahanzi banyu cyangwa se abafana b'aba bahanzi mube hafi kugira ngo muze kwimenyera ibyabo neza nk'abafana babakurikirana gatanu kuri gatanu. Duhere kuri Serivizo cyangwa se Impano yasohoye indirimbo nshya yise Indani, na Serivizo yasohoye indirimbo yitwa Emawaso cover by Serivizo, hakaza nanjye na Vestine na Dorcas indi basohoyeyo. Munyandikire muri comment maze mbabwire iyo ariyo, kandi ndaza kubibabwira nyuma y'umusozo. Nkomeje kugenda nshimira abantu mwese mwageze kuri uyu muyoboro wa YouTube channel, mugakora subscribe, like, comment, ibyifuzo n'ibitekerezo. Niba wahageze, kora kuri like, nurangiza kure kuri subscribe, nta kiguzi bitwara, ni ubuntu, nta giciro. Kandi nkomeje kugenda nshimira abantu mwese mwagiye mukora like, mugacommentinga, mukatubwira uko tubikora, ibyo tubagezaho, mukadushimira ibyo tubagezaho. Ni ibintu by'agaciro cyane, ni ibintu by'ingenzi. Iyi ndirimbo ntabwo imaze igihe kinini, iyi ngiyi ya Impano ntabwo iramara n'amasaha 3 cyangwa se 2, iya Serivizo nayo ntabwo iramara n'umunsi. Ikindi, hari abantu bari gukora indirimbo bakoresheje AI, bagakoresha amafoto y'abantu ukagira ngo yasohoye indirimbo, wareba ugasanga ntabwo iri kuri channel ye. Nicyo kibazo kiri kuba muri iyi minsi ku bantu bari gukoresha AI, bagakoresha amafoto y'abantu, bagakoresha videwo z'abantu baba bakoresheje AI, nabyo indirimbo iri gufata hit ikazamuka, bari kujijisha abantu, bakaha abantu ibintu bitari ibya nyabyo. Ndi hano ngo mbahe ukuri, ndi hano ngo mbahe ukuri pe! Gukoresha AI yagukoresha ugakora indirimbo, ugakoresha videwo z'uwo muntu wakoresheje amafoto ye ukamukoresha pe! N'imvugo byose byose.